Wi, muraho, muraho, muraho. Yes, hanyuma rero dukurikije ibyo tumaze iminsi twiga, tugiye gukosora kimwe mu kizamini bashobora kubaza mu kizamini cyo gutwara ibinyabiziga, ariko permis provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo. Rero uburyo tugiye gukoramo rero, ntabwo ndi buze gusoma ikibazo, ngewe ngiye gushyiraho ibibazo. Kirajya urajya ugiplayinga, ugihagarike, ukande muri stop gihagarare. Nikimara guhagarara ugisome igihe ushakiye, nta minota gifite, ugisome. Nurangiza gusubiza wandike ku rupapuro, usubize. Wenda ni E, icya mbere ni A, wenda icya kabiri ni B, wenda icya gatatu ni B, wenda icya kane ni B, gutyo ugere ku cya 20. Nurangiza rero, nurangiza, uko uzajya urangiza uzajya wongera ukande kuri play, byongere bikine, ukosore cya kibazo, ukore stop kugira ngo ubashe gukosora ibibazo byose birangire. Hanyuma uraza kureba amanota wabonye. Ibi nibyo bizadufasha gutsinda, ko ndamutse iyo ndi gusoma hari igihe nsubiza wowe utaratekereza. Rero njye ndaza gusubiza nyuma, uraza kumva nyuma, wumve noneho ibisubizo wari busubize, nurangiza wihe amanota. Rero icyo ngusaba ni kimwe, mfasha muvandimwe, wowe utarakora subscribe, ihangane rwose, ngirira impuhwe ukore kuri sub, hanyuma ikiganiro cyose dukoze uzajye ugikurikirana. Hanyuma ikindi, niba warakoze subscribe ushobora no kumfasha ugakora like buri kiganiro. Ntekereza ko nta kibi kirimo, nta gisenya Abanyarwanda, ni ibyubaka umuryango nyarwanda. Hanyuma rero tangira ukosore uyu mwanya. Twagiye ku kibazo cya mbere. Wi, muraho, muraho, muraho. Yes, hanyuma rero dukurikije ibyo tumaze iminsi twiga, tugiye gukosora kimwe mu kizamini bashobora kubaza mu kizamini cyo gutwara ibinyabiziga, ariko permis provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo. Rero uburyo tugiye gukoramo rero, ntabwo ndi buze gusoma ikibazo, ngewe ngiye gushyiraho ibibazo. Kirajya urajya ugiplayinga, ugihagarike, ukande muri stop gihagarare. Nikimara guhagarara ugisome igihe ushakiye, nta minota gifite, ugisome. Nurangiza gusubiza wandike ku rupapuro, usubize. Wenda ni E, icya mbere ni A, wenda icya kabiri ni B, wenda icya gatatu ni B, wenda icya kane ni B, gutyo ugere ku cya 20. Nurangiza rero, nurangiza, uko uzajya urangiza uzajya wongera ukande kuri play, byongere bikine, ukosore cya kibazo, ukore stop kugira ngo ubashe gukosora ibibazo byose birangire. Hanyuma uraza kureba amanota wabonye. Ibi nibyo bizadufasha gutsinda, ko ndamutse iyo ndi gusoma hari igihe nsubiza wowe utaratekereza. Rero njye ndaza gusubiza nyuma, uraza kumva nyuma. Wumve noneho ibisubizo wari busubize, nurangiza wihe amanota. Rero icyo ngusaba ni kimwe, mfasha muvandimwe, wowe utarakora subscribe, ihangane rwose, ngirira impuhwe ukore kuri sub, hanyuma ikiganiro cyose dukoze uzajye ugikurikirana. Hanyuma ikindi, niba warakoze subscribe, ushobora no kumfasha ugakora like buri kiganiro. Ntekereza ko nta kibi kirimo, nta gisenya Abanyarwanda, ni ibyubaka umuryango nyarwanda. Hanyuma rero tangira ukosore uyu mwanya. Twagiye ku kibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere twari busubize hano D. Twinjiye mu gukosora ikibazo cya mbere. Hano twari busubize inyuguti ya D. D niyo twari gusubiza. Icyo ni cyo kibazo cya mbere, twari gusubiza inyuguti ya D. Icya kabiri hano, icya kabiri twari gusubiza inyuguti ya C cyangwa se C, inyuguti ya C. Icya kabiri iri C. Sora, shyiraho akavi cyangwa ucemo akarongo. Icya gatatu twari busubize inyuguti ya B. B, niba wagikoze, washyizeho B, shyiraho akavi cyangwa ucemo akarongo cyangwa se wandike inota rimwe, nta kibazo. Ikibazo cya kane twari busubize B. Ku cya kane twari busubize B. Niba ari B wasubije, shyiramo akavi, niba wakishe, camo akarongo. Gatanu twari busubize B. B, gatanu twari busubize B. Gatandatu niyo tugezeho. Gatandatu twari busubize D, gusa kuri D kuri gatandatu. Karindwi, tugeze kuri karindwi. Hano twari busubize inyuguti ya A, inyuguti ya A. Kuri karindwi yari A, kuri karindwi ni A. Tujye ku munani. Umunani twari busubize B. Murabona ko B yiganje, twari busubizemo B. B, umunani twari gusubiza B, umunani yari kuba B. Tujye ku icyenda. Icyenda yari kuba ari D. D, D, icyenda igisubizo yari D. Ikibazo cya cyenda inyuguti yari D, niyo twari gusubiza. 10, 10 yari D, 10 yari D. D, 10 twari gusubiza kuri D, 10 twari gusubiza kuri D. D. 11 twari gusubiza D. D. 11 ni D, 11 ni D. Yego, shyiraho akavini wagikoze. 12 ni A, 12 ni A. Niba wagikoze, shyiraho akavi. 13, 13 twari busubize D. D. 14, 13 ni D, 14 ni B, turasubiza kuri B. 14 yari B, 14 yari B, 14 ni B. Hama 15, 15 twari gusubiza iki? Kuri 15 twari gusubiza B. B, B, 15 yari B, 15 ni B. Tujye kuri 16. 16 twari busubize kuri B, 16 twari busubize kuri B, 16 yari B. 17, 17 yari A, 17 yari A, 17 ni A. Yego, tujye kuri 18. 18 yari D, 18 yari D, 18 yari D, 18 yari D. Hanyuma tujye kuri 19. 19 twari gusubiza kuri B. B, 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 19 twari gusubiza kuri B. Uyu murongo ucagaguye uvuga ko umuyobozi abujijwe kuwurenga, ariko kunyuranaho biremewe, kunyuranaho biremewe, gukatira ibumoso biremewe, gukatira ibumoso biremewe, guhindukira biremewe, guhindukira biremewe. So hano rero tubare amanota, turebe amanota twagize nangahe. Amanota yo gutsinda ni 12 kuri 20, kabone nubwo twakoze ibibazo 19, ariko uwabonye 12 niwe watsinze, hanyuma uwabonye 11 yatsinzwe. Watsinzwe bandikaho ngo watsinzwe mu ibara ritukura. Uwabonye 12 bingana no kuba yabonye 20, mwese banditseho ngo watsinze, watsinze. Hanyuma wabonye 11 bingana n'uwabonye 0, haba handitsemo ngo watsinzwe, watsinzwe. Hanyuma rero dusoreje aha, mbibutsa gukora subscribe rwose mumfashe, hanyuma tuzakora ikindi kizamini ku munsi w'ejo. Ikibazo cya mbere twari busubize hano D. Twinjiye mu gukosora ikibazo cya mbere, hano twari busubize inyuguti ya D niyo twari gusubiza. Iki ni ikibazo cya mbere, twari gusubiza inyuguti ya D. Icya kabiri hano, icya kabiri twari gusubiza inyuguti ya C cyangwa se C, inyuguti ya C. Icya kabiri iri C, sora shyiraho akavi cyangwa ucemo akarongo. Icya gatatu twari busubize inyuguti ya B. Niba wagikoze washyizeho B, shyiraho akavi cyangwa ucemo akarongo, cyangwa se wandike inota rimwe, nta kibazo. Ikibazo cya kane twari busubize B. Ku cya kane twari busubize B. Niba ari B wasubije, shyiramo akavi, niba wakishe camo akarongo. Gatanu twari busubize B. Gatanu twari busubize B. Gatandatu tugezeho, gatandatu twari busubize D. Gusa kuri D kuri gatandatu. Karindwi tugeze kuri karindwi, hano twari busubize inyuguti ya A. Inyuguti ya A kuri karindwi yari A, kuri karindwi ni A. Tujye ku munani. Umunani twari busubize B, murabona ko B yiganje, twari busubizemo B. Umunani twari gusubiza B, umunani yari kuba B. Tujye ku icyenda. Icyenda yari kuba ari D. Icyenda igisubizo yari D. Ikibazo cya cyenda inyuguti yari D niyo twari gusubiza. Icumi yari D, icumi yari D. Icumi twari gusubiza kuri D, icumi twari gusubiza kuri D. 11 twari gusubiza D, D. 11 ni D, 11 ni D. Yego, shyiraho akavini wagikoze. 12 ni A, 12 ni A. Niba wagikoze shyiraho akavi. 13 twari busubize D. 14, 13 ni D, 14 ni B. Turasubiza kuri B. 14 yari B, 14 yari B, 14 ni B. Hama 15, 15 twari gusubiza iki kuri 15? Twari gusubiza B. 15 yari B, 15 ni B. Tujye kuri 16. 16 twari busubize kuri B, 16 twari busubize kuri B, 16 yari B. 17, 17 yari A, 17 yari A, 17 ni A. Yego, tugiye kuri 18. 18 yari D, 18 yari D, 18 yari D, 18 yari D. Hanyuma tujye kuri 19. 19 twari gusubiza kuri B. 19 twari gusubiza kuri B. Uyu murongo ucagaguye uvuga ko umuyobozi abujijwe kuwurenga, ariko kunyuranaho biremewe, kunyuranaho biremewe, gukatira ibumoso biremewe, gukatira ibumoso biremewe, guhindukira biremewe, guhindukira biremewe. So hano rero tubare amanota, turebe amanota twagize nangahe. Amanota yo gutsinda ni 12 kuri 20, kabone nubwo twakoze ibibazo 19, ariko uwabonye 12 niwe watsinze, hanyuma uwabonye 11 yatsinzwe. Watsinzwe bandikaho ngo watsinzwe mu ibara ritukura. Uwabonye 12 bingana no kuba yabonye 20, mwese banditseho ngo watsinze, watsinze. Hanyuma wabonye 11 bingana n'uwabonye 0, haba handitsemo ngo watsinzwe, watsinzwe. Hanyuma rero dusoreje aha, mbibutsa gukora subscribe rwose mumfashe, hanyuma tuzakora ikindi kizamini ku munsi w'ejo.